Secondary School. Say it again. We are at Nyamirama Secondary School. We are here to visit those two students. This is Celine Nyirahabimana and this is Penina Igishaka. They are being sponsored through Wardens for Humanity, and their sponsors are, the sponsor for Celine is Selina, and the sponsors for Penina are Shoni and Sonia. Sean and Sonia. So we are here to learn about how they are doing and what it means for them to have sponsors. kubona school fees ubundi byajyaga bingora cyane ariko ubaho nabone aba sponsor nsigaye niga numva nta kibazo mfite kubera ko mbere narabona aba sponsor najyaga nirwa nigunze banyirukana school fees bagira bate nkaba numva nabashimira kandi mu byifuzo byanjye njyanje hano ku ishuri numva wenda nazabasura wenda rimwe mu buzima bwanjye. Yeah, for me, having a sponsor is something very huge and very meaningful in my life. I used to feel very isolated and had no hope for my education. And I used to be put out of school all the time because of school fees, all the time. So I had no hope to continue my studies. But after getting a sponsor, I'm studying very well, I'm doing very well, and I'm very hopeful that my future will be brighter because of having this chance to access education. My wish is one day I'll be able to see my sponsor because I love her so much and she's doing such a great job in my life. Ibundi intego nje mfite igihe cyose nkiri hano ku ishuri numva nzatsinda tronkome uko bizabera kose. Yeah, the aim or the purpose or the goal I have as long as I'm still here is to be successful in each course, to make sure that what is being for me is productive, is as productive as I need. So nanjye ndishimye kandi ikintu kinshimishije muri byose nuko maze nge nabonye aba sponsor bashobora kumfasha mu myigire yanjye. Urebye ngiye ukuntu nigaga byarangoraga ngira ngo maze nk'imyaka 5 ntiga, ariko kuba narabonye abantu bamfasha nge byaranshimishije nabona uko mbivuga kugeza nisangewe ikintu intego mfite cyangwa intego nyamukuru ngiye mfite nuko nshaka kuziga mfite unkiza umwete kandi nkanatsinda kugeza ubwo noneho kugeza ndangije noneho wa gatandatu numva mfite intego yo kwiga kandi nkazanakomeza nkazanahesha n'ababyeyi nkazahesha ababyeyi banjye icyubahiro nkabashimisha kandi namwe mwansapotinze mukamfasha kwiga namwe nkazabahesha ishema. Ndumva ngiye gusa byarandenze ku buryo ntabona uko mbivuga byaranshimishije gusa muri make naranezerewe kubona minerivare byarangoraga ariko maze kubona ko maze kuyibona nge narishimye muri ngewe numva mwarambere ababyeyi n'abambere ari ababyeyi bambye mu mubiri ariko murongera noneho mu mbere abandi babyeyi ba kabiri muri ngewe biranezeza cyane. For me it was beyond what I can say to know that I had a sponsor. I spent around 5 years out of school due to lack of school fees. I was put out of school around 5 years and I had no hope to continue my studies anymore. But after getting a sponsor, you can see how I look like. I'm doing very good in my studies and I'm very hopeful that my future will be better because I'm able to access education. And I'm very sure that as soon as I'm done with my studies, I'll work very hard to make sure that I will support my family and I bring an honor to my family and to my sponsors for having supported me, for having allowed me to access and to make this happen. What do they want to do in the future? Do they have an idea? Ese hari igitekerezo mufite cyo mwumva muzaba muri bande murangije nko kwiga murangije nk'amashuri? Njewe ndumva ndangije nko kwiga nkabona nk'ubushobozi cyane nanjye nazafasha abababaye kuziga nanjye nkajya basapotinga nyine nkabahereza nka school fees kubera ko nabonye ari igikorwa cy'urukundo nyine. Ikindi kintu nakora ntagerageza buryo ki bwose ntazaba impfabusa. Wow, uri iki cyo?
icyo gihe naba ndi nk'umuganga cyangwa nanjye ndi umusponsa cyangwa nka manager wa koperative yacu. I have a dream to become a doctor, and if not, I'll be a manager of a cooperative because I want to work very hard to do the similar things from what my sponsor is doing. I want to be a sponsor to children who want the same problem or who will be in the same problem from how I was before, because I need to show up with my part. I mean, to contribute with my responsibility to become a sponsor to the same children who may be having the same problems. icyo numva nshobora kuzaba cyo mu by'ukuri njyewe bitewe n'aho navuye mba numva nanjye ngize ubushobozi najya mfasha abana bashobora kuba baracikije amashuri nk'uku nguku njye nabibonye, cyangwa se umuntu ufite ikibazo uwo ari we wese njye nkagerageza uburyo namufasha. Ariko icyo gihe ndumva mbaye nk'umuganga cyangwa nkaba nka doctor, nkaba nk'uwenda mbaye nk'umurezi, nayo ngerageza uburyo bwose mfasha abana nkabahugura ibintu byose ku buryo bakitwara neza mu myigire yabo, ku buryo bazajya kugeza igihe noneho future yabo izaba nziza igashimisha ababyeyi babo. Ikindi kandi ngiye nkazajya nabona nk'icyo nashobora ndengeje ku bandi nkajya mfasha nka ziriya koperative ziba ziri hirya no hino zifite intego kugira ngo nazo nzizamure. According to my background, according to how far I have come from, my idea or what I have in mind is to be a doctor or a teacher. And a teacher will be looking after the children so much, will be taking care of children, and will be ensuring a very good education of all the children. And by doing this, my dream is to be a sponsor to children who are school dropped out, because I was of the same kind. So I'll be supporting those children. And the other thing in my dreams is that I work very hard to make sure that I have something to do for the cooperatives, which started something and they are on their journey toward the development